Hello my friends, brothers and sisters, good morning or good afternoon. Uko mubizi, I'm called Modest online class channel, okay? Iyo dufunguye AutoCAD rero bwa mbere nta kindi turakora, tubona this workspace imeze gutya, ifite quick access, toolbar, ikagira ribbon tab, ikagira application menu, iyi logo nyine ya AutoCAD, ubundi ribbon view, ikagira information or info center. This is a view cube, this is navigation bar, ibirimo za orbit n'ibindi. Then hano niho dushushanya, this is a drawing area or graphic area. Noneho hano hasi murahabona layout tab, ni ahantu dukora igihe dushaka kugira ute gusohora impapuro za gushyira drawing yawe nyine ku rupapuro. Ubundi hano it is a command box, okay? Niho twandika nyine dutanga command, ushobora kwandikamo units, dimensions n'ibindi. This is a status bar, okay? Tumaze kubona nyine workspace, kandi twabonye ko default workspace iyo tumaze gufungura AutoCAD ari drafting and annotation, okay? Iyo dufunguye rero murabibona hano ni muri application, biragaragara. This is a view cube ya navigation bar, this is a command, this is layout, okay? Hano rero ni muri drafting and annotation. Drafting and annotation dealing with 2D drawings, okay? Ni drawings zifite 2 dimension nyine. Ushobora gukora iyo drawing kandi tuzi ko twabonye ko tugomba gukorera mu ma layers drawing yose dukoze. Hano uraza ku ma layer igihe wayisetinze, twabonye ko bazisetinga ugahitamo wenda layer y'urukuta, ukaza ugatangira ukagira ute ugashushanya, okay? Hano nyine ndi gushushanya, ndashushanya urukuta rumeze uku, nze nkore offset 20 cm, nindangiza no offsetting santimetero 20. Murabona ko urukuta rwamaze kugira ute kuhagera, okay? This is a 2D drafting, it is drafting and annotation. Iyo dushaka gukoresha 3D rero nta kindi bisaba, ni uguhindura a workspace, okay? Nshobora kuyihindura kiritse hano kuri downward arrow, nkaza nkahitamo 3D modeling, cyangwa se nkaza hano hasi ni lower right corner, naho hari drafting and annotation and 3D modeling, okay? Ngahitamo nyine 3D modeling, okay? Murabona ibintu byaje n'ibyo muri 3D. Hano rero urabona hariho akantu kariho minus top and 2D wireframe, biro binameze nk'uko hano bimeze. Iyo ukiritse hano kuri C isometric, murabibona biba binameze kimwe n'uko waza ugakirika hano kuri top, harimo za C isometric, cyangwa se nkaza nkakirika hano, naho murabona ko harimo za C isometric top. This is like shortcut one, okay? C isometric, urabona isometric yacu nuko imeze. But drawing is still in 2D. Rero ushobora kureba kuri top yayo, ushobora kureba east, hose ushobora kuhareba right
hose mbese ntaho utareba, but icyo tugamije ni ukureba isometric and 3D, how 3D is set. Okay, si isometric, isometric no yayo ni uko iteye, then nkaza hano kuri aka kantu kanditseho press pull, nkahakirika, nkazana nkakirika hano mo hagati, ubundi nkagira ute one click, ubundi nkazamura cyangwa se nkamanura, but icyo dushaka ni ukugira ute ni ukuzamura. Dimensions and unit, ubu bamaze kuzisetinga, ngero na setinze muri santimetre, tumwe urukuta wenda ko rufite 300 santimetre mu burebure. Okay, then na pressinze. Okay, murabona 3D yagaragaye. Okay, murabona rero ije ari imirongo itagira ukuntu imeze, but hano muri hano kuri 2D wireframe hanameze nk'uko wakirika hano, murabona bimeze kimwe, cyangwa se ukaza hano, ho niho bigaragara neza. Shaded of gray, ushobora guhitamo kuriya cyangwa se ugahitamo ibara ushaka, harden shaded one, cyangwa se nkoreshe rimwe, then orbit. Murabona ko 3D yagaragaye. Okay, rero ni uburyo butandukanye ushobora gukoramo drawing yawe. Ubutaha ndakeka tuzareba ukuntu twashyiramo inzugi, amadirisha, slab, cyangwa se uko twakubaka inkingi. Okay, thank you for watching guys. Ndatekereza ko subscribe mwamaze kuhakanda. See you in the next video.